Nyagasani Yezu nabane na hamwe. Kandi muhorane. Amagambo yo mu Ivanjiri ntagatifu uko yanditswe na Luka. Ikuzo Nyagasani. Muri icyo gihe Yezu abwira abigishwa be ati: "Nazanywe no gukongeza umuriro ku isi, mbega ukuntu nifuza ko wagurumana. Hari batisimu ngomba guhabwa, mbega ukuntu umutima wanjye uhagaze ugeze igihe nzayihererwa. Aho ntimwibwira ko nazanywe gutera amahoro ku isi? Oya, ndabibabwiye, ahubwo naje kubateranya. Koko kuva ubu urugo rw'abantu batanu ruzicamo ibice, batatu barwanye babiri, babiri nabo barwanye batatu. Bazashyamirana, umugabo n'umuhungu we, umuhungu na se, umugore n'umukobwa we, umukobwa na nyina, nyirabukwe n'umukazana we, umukazana na nyirabukwe." Iyo ni Ivanjiri ntagatifu.